mwongeye kwirirwa murakaza neza nanone kuri da. Uyu munsi rero twabazaniye telefone, tugiye gukora kuri telefone ya 5S, iPhone 5S. Ikintu kizajya kukubwira cya mbere, ifite design imeze gutya, ariko flash yayo ni akantu gahagaze gutya. Mu gihe nk'uko nabiberetse cya gihe ubushize kuri 5, iyo ni akaziga, iyi ni 5 mu gihe yari 5S. Icyo nakubwira rero kuri ino fone, yasohotse ijya gusohoka mu ruganda, yasohotse muri 2013. Uje hano ukareba ino namba yitwa ngo ni email, iyi uri kubona hano. Iyi namba ukayifata ukajya kuri website Sony, ukandika nyine iri jambo email gutyo uri kuribona, ugashyiraho akadomo info, ukemeza. Iyo ugiye ugashyiramo ino mibare aho hantu, bakwereka imyirondoro yose y'iyi telefone yawe, imyirondoro yose yose uko yakabaye yose barayikwereka, ku buryo ushobora no kubikora uri imbere y'umucuruzi akayiguha ukazireba ugahita ukora ibyo ngibyo. So iyi rero icyiza cyayo, ishobora ifite fingerprint, icyayo cyiza ifite zisohoka zifite nta memory card nyine ijyamo, nk'uko nabibabwiye ama iPhone menshi nta memory card ijyamo, nako ni yose nta memory card ijyamo. Ifite internal zisohoka mu mwaka 3, ibifite internal memory ya 16, 32 na 64 GB. Ikindi megapixel ya hano yino kamera y'inyuma ni 8, mu gihe yaho imbere ari imwe n'ibice 4. Ikindi ifinga fingerprint hano, mu gihe yandi ya 5 nta fingerprint igira. Ndumva ari ibyo wamenya hano. Ikindi rero gato nayo pilate nayo kibimeze kano kantu ntago ibigafite hano, kaba kegereye iyi kamera iri hano. So tugiye kuyatsa rero turebe uburyo ikora n'uburyo imeze mu imbere. Ni 1, 2, 3 kuyatsa ukoresha no buto ya hano hejuru, uraza ukakanda ukagumishaho gutya ikaka boom. Ngiyi yatse rero, katurindire turebe igihe iri bwakire tubimenye. Muri hangana yifata igihe bitewe nyine n'uko ni uko ikoze, cyangwa nyine ni uko ubu kwihuta kwayo niko kumeze, ubu nyine nabyo byitaho boom. Ngiyi yatse rero, ngiya iPhone yacu, ngiyi hano kabisa, ubona ko ni nziza. Iyi rero ugiye ku isoko rya hano mu Rwanda kuyigura ku mucuruzi, amafaranga menshi ushobora kuyigura, nk'uko nakubwiye ni 5S, gigabyte 16 igura 80,000, gigabyte 32 igura 90,000, naho gigabyte 64 igura 110,000. Urumva ko ni iki giciro kiri hasi bitewe n'uko abantu tuba tuzi ngo iPhone zirahenze. Ndaza gushyira nimero ushobora kuyihamagara gukoresha munsi ukarebaho. Ikindi numanuka nujya no muri settings hano, ushobora kureba byinshi byayo byerekeyeho. Iyo murabona ko aha ni hahandi nababwiye ushobora gusettinga iCloud ku buryo utabaye ibyo umuntu atagira n'ikintu mumarira, kuko iPhone icyiza cyayo yita uruganda rwa Apple rwita ku bakiriya babo, kuko iyi option cyangwa ino feature hano yo gushyiramo iCloud yawe muri telefone igufasha uyishyizemo, nta muntu ushobora kuyikuramo ngo akuremo iCloud, araformat ariko ntabwo ushobora kuyifungura harimo iCloud yawe. iCloud yawe nyine niho ushobora gushyira email, ugashyiramo na password ku buryo ubutaha uyitaye cyangwa umuntu ayikwibye nta muntu ushobora kugira ikintu ayikoresha. Tukomeze turebe rero, nayo kandi ama iPhone menshi ajya muri imwe, ariko iyo ugeze kuri koma X, hari XR ijyamo SIM card 2 n'andi ma 11, ariko kuri iyi ngiyi ijyamo SIM card imwe yo mu bwoko bwa nano SIM. Iyo uje hano muri general ukaza hano kuri about, bakwereka umwirondoro wa phone yawe yose, izina ryayo ni dore ni 5S, model number dore ni iyi ngiyi ni A13 57, iyi niyo model ya phone yawe. Iyi ni serial number, urabona ko ifite 16 GB iyi ngiyi nk'uko tubibona hano. Hano hakaba na ya email number. Ino email number kenshi n'ikindi gishobora kubigufasha, hari igihe iyo uyirebeyemo hano mo imbere usanga atari yo yanditseho ahangaha inyuma. Reka tuyizane turebe. Iyo urebyeho hano hari igihe usanga atari yo yanditseho hano inyuma, dore ngiyi hano. Urabona ko iyi mibare uko imeze gutya hano n'ahangaha, urabona hari igihe iyo ari pirate hari igihe usanga bidahura. Nacyo ni ikintu ukwiye kujya witaho rero ukakimenya.
ikindi nagufasha kumenya kuri telefone urano ifite iOS ya 17 ariko ushobora kuyapudetinga ya 13 nkuko ariyo iriho muri ino minsi. Ikindi nagufasha iyi AirDrop, ino app ya AirDrop igufasha kuba wakohereza iPhone kuri iPhone ukoresheje Bluetooth cyangwa ibindi. Iyo umuntu afite iPhone, ufite iPhone ushobora kumwohereza ibintu byinshi mu gihe gito, bikaza nanone kandi ibyo hano kuri iPhone storage irabikwerekana byo byose ngibi hano. Ikindi nakwereka kuri ino telefone nayo ifite Siri nk'ibisanzwe, yewe ifite na Touch ID cyangwa fingerprint. Ihita kano fingerprint yayo iba hano, mu gihe kuri 5 nta fingerprint ifite nkuko nabiberetse. Tuhereye kuri ino 5, iyi ni ya 5, iyi ntabwo iba ari fingerprint, iyo nta fingerprint igira. Ariko kuri ya 5S iyi yo iba ari fingerprint, ushobora kuyishyiriramo hano ngiba aha ngaha byose. Ikindi nagufasha kumenya kuri ino telefone iPhone, ikindi cyiza cyayo ifite option iMessage. iMessage ni uburyo ushobora kwandikira umuntu ufite iPhone, afite iPhone, ufite iPhone nta message ufite, ufite internet nawe ufite, mushobora gucatinga nka bacatingira WhatsApp ariko mukoresheje hano muri Messenger, muri message aho kano kayo bakita ni iMessenger. Ikindi cyiza cyayo ili user friendly, ili smooth nkuko mubibona, ili smooth kandi rihuta. So ku mafaranga yayo nkuko nababwiye ndabishyira muri description. Nujya ku isoko n'uhendwe, hari iduka rikorera mu mujyi ryitwa ngo ni Decade Shop, ndashyiramo nimero su kwamamaza si iki, ariko hari bagira ibikoresho byiza, ushobora kujyayo cyangwa ugahamagara izo nimero ndi busige munsi. Murakoze rero, murakaza neza kuri DAR kandi mukomeze mu ryo rw'iterambere n'ikoranabuhanga. Murakoze.